Ese nkuriki muri kiko mbona bincanze ese bigenze ne ko mbona abanje batandukanye ndabona nacyo gukora mfite uretse gukomera. Iyi ni inkuru ibabaje cyane. Inkuru y'umukobwa witwa Clara yari umukobwa muto w'umunyabwenge kandi ukunda abantu, ariko ubuzima bwamuhindukiye umwijima nuko ababyeyi be bombi batandukanye. Nyina yaramukundaga cyane, ariko kubera impamvu z'ubutabera Clara yahisemo kubana na se nyuma ya gatanya. Icyakora ibi byamubayeho intangiriro y'ubuzima bukomeye. Se yahise ashaka undi mugore, ariko uyu mugore mushya yaje kuba igitinyiro kuri Clara, amutoteza umunsi ku wundi, amwimye urukundo n'ubumenyi bwose uyu mukobwa yari akeneye muri iyo myaka y'ubuto. Nyina nyuma yo gutandukana na se wa Clara yagiye kure, ntiyongera no kubona umukobwa we. Clara yari arambiwe gutotezwa no kuba mu rugo rutamufasha, agahinda n'agakungu bimuhungabanya. Nuko afata icyemezo kitoroshye cyo kuva mu rugo, yasanze n'ahandi yakwerekeza usibye ku mihanda. Aho niho yahuriraga n'abandi bana b'abakene baba munsi y'ibiraro, bategereje ikizaza n'imibereho myiza, nyamara ikaba ari ingorane bakomezaga guhura nazo. Nta muntu wari uhari wo kumwitaho no kumukomeza. Iminsi yaricumaga, ariko ibibazo bya Clara birushaho gukomera. Umunsi umwe amakuru mabi amugeraho ko nyina yapfuye biturutse ku ndwara y'umutima. Agahinda kanyuzeho kariyongera, gusa icyo gihe Clara yabonye ko nta muntu n'umwe yari asigaranye, icyo cyago cyaramukomerekeje mu mutima, abura uko yakira urupfu rwa nyina no gukomeza kubaho mu buzima bwo ku mihanda. Ubu bwari ubuzima bwo kwirwanaho. Icyakora mu bwenge bwe n'umuhate we, Clara yafashe umwanzuro wo guhindura ubuzima bwe. Yatangiye gushaka imirimo y'ubwikorezi bwo ku mutwe, ashaka amafaranga mato mato akomeza kwizigama ndetse no kuzigamira ubuzima bwe. Ntabwo byari byoroshye, yakoraga mu zuba no mu mvura, ariko ntiyacika intege. Amafaranga make yabonaga yose yagiye ayazigama, yibwira ko umunsi umwe azakora ikintu gikomeye. Ntibyatinze, nyuma y'umwaka ibikorwa bye byaramuhiriye, atangiye kwikorera ku giti cye, yigira inama yo gushora duke yari afite mu bucuruzi buto na buto. Umurava n'ubwenge by'umukobwa muto utagira umubyeyi byamufashije gutera imbere gahoro gahoro, kugeza ubwo yashoboye gutunga inzu ntoya yakodeshaga ikamufasha kubona ibitunga umubiri we. Nubwo yari yarigeze kuba mu bihe bikomeye, Clara ntiyirengagije bagenzi be bari kumwe ku mihanda. Yababwiraga kenshi ko nubwo bari mu buzima bw'agahinda n'ubukene bagomba kwirinda ingeso mbi. Yababwiraga ko nta nzira yo kubaho ibihangange cyangwa se umukire cyangwa se kuba umuntu ukomeye cyane muri iyi si atari uko bahaguruka bagakoresha ubushobozi bwabo bakarwanya ibishuko byose by'imihanda, nko kwishora mu biyobyabwenge ndetse n'ubusambanyi. Clara yarababwiraga ati, nimureke imibereho ibakureho icyizere cyo kugira ubuzima bwiza, ntimugashake inzira z'ubusamo, ahubwo mujye mwizigamira kuri buri kantu gato mubonye. Icyigisho twakura mu rugendo rwa Clara nta kindi ni ukuvuga ngo ubuzima bwa Clara butwigisha ko nubwo mu buzima bushobora kuba bunyuranye n'ibyifuzo byacu, umuntu wese afite ubushobozi bwo guhindura ahazaza he. Kubaho bisaba gukora cyane, kwihangana no kuguma ufite icyizere. Nubwo ibi bintu byasa nk'ibirenze ubushobozi bwawe, Clara yanatwigisha ko kugumana ni indangagaciro nziza, nko gukoresha neza imibiri yacu no kwirinda ingeso mbi ari ishingiro ry'iterambere n'umutekano mu buzima. Twese dukwiye kuzirikana ko amahitamo yacu niyo atwubakira ubuzima dushaka. Clara yatsinze ibibazo bye abikesheje umurava n'umwete. Mu bihe bigoye bye, dukwiriye kwibaza niba twebwe ubwacu tutashobora gutangirira ku byoroheje kugira ngo twubake ejo hazaza. Nawe byibazeho nk'uko nanjye nsigaranye umukoro wo kubyibazaho. Niba ufite akandi kantu wifuza, watubwira tukagufasha, tukakugira inama, kuko nicyo tubereye hano. Nk'uko uyu Clara yatubwiye ati, dukwiye kwibaza niba twebwe ubwacu tutashobora gutangira ku byoroheje kugira ngo twubake ejo hazaza. Witinya nshuti, kuba ntacyo ufite cyo guheraho, ariko hari abandi, amafaranga babitse si ayabo bonyine. Erega kano kanya ni ayabo bayafite mu ntoki, ariko nawe ufite kuyafataho, kandi kuyafataho nta kundi, uzakora bakwishyure.
korera abantu niyo nzira ya mbere, banza ukorera umuntu kugira ngo ubone icyo uheraho. Numara kukibona wiyubake, wirinde ingeso mbi, wirinde kwishora mu ngeso mbi, ingeso z'ubusambanyi, ingeso zo kunywa ibiyobyabwenge, kuko ishingiro ry'umutekano wawe mu buzima bwawe rigomba guhabana n'ibyo ngibyo. Ayo bypass masengesho wabagezagaho iyo nkuru, ndakeka ukuyemo icyigisho gikomeye. Ndagushishikariza kureba video ikurikira urabona muri screen yawe, kugira ngo dukomeze kubana. Ndagushimiye.